Ntavamo ndavuga ntanga abagabo. Bagihugira nduguka yemwe mwabagabo. Bukiranka kwa Nyamakwa ikinkanga narinda mwebwe. Ibuteta abagore ndeba ibukoma abagabo. Ndaye umushana nkinda narinda umushambagiro w'ishyamba. Umugore wasasiye intwari we ntugase kuwayipfushije. Mva nyamunsi icanye ku nzira nk'abagenzi. Umugore wasasiye rurya ruryamye ntukantege amaso ngo nzaze. Baryama yanjye ko yahize na mwene nyina aryama nyoni ngo umuseke urakitse we ubunyoni bwayo. Wa mukobwa kabanyigina bamutumye kwa Murara, nibwo yamurira Nyarutara yamukoreye byiza ashaka, maze ako kanya aramwivugana rwamura imparata. Nyirakuru yarabimenye nibwo yahurura nyondo zakugo ngo two gushigisha mwagako rugamba ko guhemba kabanyigina rwamura imparata. Na nyirasenge atihora yamukojeje izo ntarata rugamba yamubyatsi iyo ntare n'ingwe rwamura imparata. Nyiramusambi ticeceka rugamba umugore ashaka n'ufite ijosi rwamura imparata. Cya gikeri kiceceka cya gikeri kiticeceka rugamba umugore ashaka n'ufite amaga rwamura imparata. Na nyirahukwe itihora na nyirahukwe itihora rugamba umugore ashaka n'ufite ijigo rwamura imparata. Nayifundi itireka rugamba umugore ashaka n'uciriritse rwamura imparata. Nawe rusake itihora nawe rusake itihora rugamba umugore ashaka n'uzikura rwamura imparata. B'abahungu baramubajije coga mukobwa kushira isoni rugamba ashira izihe mw'abahungu mwe rwamura imparata. Umusore nibwo amanutse ageze mu kabande ka Butara. Sanze umukobwa ararira, urarizwa n'iki nyiradederi? Ati ikindi zakiriza abandi. Yamukubise inkoni y'umukore, yamugeze ku mukono, ngo yumva ubwuzu buramutashye. Musore nkunda nihebeye, icyo nashakaga ndakibonye. Jye nzakugurira ibiguzi inka, biguzi indege sinabibona. Nakenyeye ndagenda, yewe nkwa nageze kwikora, yewe kwikora kwikombe. Nkwa ndagenda, yewe ndambagira umuhanda, yewe ngo nageze kuca amabuye, yewe ko nakomeje iya nanga, yewe ngo ngeze ku kadahenda, yewe ngo ndarambura, yewe ndambagira umuhanda, ngo ndambagira umuhanda, ngo ndakomeza ndagenda, yewe ko nageze kadahenda, yewe ncumbikaho burakeye ha, yewe ngo ndakomeje ndagenda, yewe ko nageze irambura, yewe ngo nsanga ngo y'umukobwa, yewe umukobwa turaramukanya iteka ryose, yewe ntumva rero mukobwa, yewe mukobwa naramubwiye, yewe turaramukanyije, yewe akenda karansaba, yewe ntingubonye umukondo, yewe ntumva rero mukobwa, ntumva rero mukobwa, ntindagukunze, yewe ntindakujana, yewe ntinimpamo y'Imana, ntimba nambuye mawe. Ako kanya yewe turemeranya, yewe ngo ndamuzana, yewe twamanutse iya nanga, yewe tugeze kwikora, yewe kwikora kwikope. Nahuye na Matiyasi, yewe ninjanira uyu mukobwa, mukobwa yaramujanye, yewe ni jewe ndagiye, yewe kumushakira imyenda, yewe hepfo ku Gisenyi. Ngo ndaje ubwo ngubwo, ko nageze ku Gisenyi, yewe ninjiye mu duka, yewe umuhindi yarambonye, yewe turashaka ikidisi. Muhindi naramushubije, yewe ntindashaka imyenda, yewe umuhindi yarambwiye ati nta myenda mfite ha, yewe ja gushakira ahandi. Narazamutse, yewe nageze haruguru, yewe murindi duka, yewe muhindi yarambonye, yewe turashaka ikidisi. Muhindi naramushubije, yewe ntindashaka imyenda, muhindi yarankatiye, muhindi yarankatiye. Ako kanya yewe nakoze mu mufuka, yewe natanze amafaranga, yewe 5000. Hayayaha, yewe nahagurutse nk'indege, yewe nibwo nagiye iwacu, yewe mpamagara Matiyasi, mpamagara Matiyasi, nti wa mukobwa ari hehe? Matiyasi yarambwiye ati tuza mwene data, wa mukobwa ari mu nzu, yewe ari mu mbere mwanyu, ari mu mbere mwanyu. Ako kanya yewe nahamagaye gamawe, yewe ndasemawe, yewe wa mukobwa araho, yewe mawe yaranshubije ati rwose namubonye. Ako kanya yewe burakeye ejo, yewe ngo nahamagaye dawe, yewe ndetse dawe wambyaye, yewe ko nashahaje umukobwa, yewe akaba ari nta bintu, yewe mbese nzabigira nde, mbese nzabigira nde? Dawe yaranjubije yewe ati tuza mwana wanje, yewe ibintu ndabyifitiye, ibintu ndabyifitiye, yewe ryamureke guturama, yewe nshakira abasore, yewe aburungano rwawe, yewe nshaka inzoga 8, yewe tuzijaneyo. Ako kanya ndababonye, ako kanya ndababonye, yewe barikorera, yewe turarambagira, yewe twageze irambura, yewe tukigera ku irembo mabukora tubonye, yewe yewe ati yewe bakwe baraje, yewe nari nambaye ipataro, yewe umukunjura kebisazi, umukunjura kebisazi, n'inkweto kwire. Ako kanya yewe dawe aterura ijambo, yewe ati dawe yewe njewe nabonye abana, yewe bansanga, yewe nimuntegeke, yewe dawe baramushima, yewe bati wa mukobwa, yewe yajanye n'umugabo, yajanywe n'umugabo. Ako kanya yewe bamuhereje impundu, yewe na nubwo turabishima, bamuciye ibihumbi, yewe ahera kugwa bitaka, ahera kugwa bitaka. Turataha yewe ushaka kurambagiza, yewe azangoreho mujane, yewe mugeze rambura, yewe mbasezeyeho babyeyi, yewe ngo ni njyewe gacaca, yewe iwacu ni paruwase, yewe bwije ejo burakeye mbwira musekewe, bitanye duteze ikambi inkombe y'abasizi, mwiza warakeye kanyana kabasangwa we, mwiza warakeye kanyana kabasangwa we, rukundo kazaza rimaze kwesa cyangwa iserirenga, kazaza n'amaribori manzi n'ibitego, ngwino nkuzimana abanduza bambwirire, ngwino nkuzimana abanduza bambwirire, rukundo ngwino muhorakeye nsakuze turacyaza, ndakumwonye ndatemba singu uwarihaye, kambari kababyeyi ngwino kuzampunduhe, kambari kababyeyi ngwino mukuzampunduhe, rukundo kariya kanyenyeri mbwira inshuti mbe, ndakabonye ndabyumva numva ndanyuzwe, mbwira nkuzimana uri mpamarungamba we, mbwira nkuzimana uri mpamarungamba we, rukundo we bwije ejo burakeye mbwira musekewe, bitanye duteze ikambi inkombe y'abasizi, mwiza warakeye kanyana kabasangwa we, mwiza warakeye kanyana kabasangwa we, rukundo kazaza rimaze kwesa cyangwa serirenga, kazaza n'amaribori manzi n'ibitego, ngwino nkuzimana abanduza bambwirire. Muzima n'abanduza bambwirire Rukundo we Ngwino muhorakeye nsakuze turacyaza Ndakumonye ndatemba singu uwarihaye Kambari kababyeyi ngwino mukuza munduhe Kambari kababyeyi ngwino mukuza munduhe Rukundo Mubaze Pirimusi ahandi ni hehe nazanye nande ni hehe.